yagiye he nta business dufite muri iyi minsi nta mushinga dufite none nageze kuri konti nsanga amafaranga yashize mati yagwambwira hano nta mafaranga yagiye Umuhamagaro wawe ukaza pe utanabitekerezaga ukumva ibintu bikubayeho kumva ukeneye gukizwa abantu nsengere mu rusengero bisanzwe numva bindi amatsiko pe byatuma nanaza nkaza kureba aricyo kinzanye ugomba kuza n'ubundi ahubwo ejo bundi hari abanyamasengesho dusengana bazaza kusengera iwanjye nijo ubishaka wazaza tukifatanya tugasengera hamwe n'abandi nta kibazo uri kunsetsa n'abanyamasengesho se cyane ababyaye byarakaze cyangwa wasanga utarya wemera ko nakijijwe njyewe narakijijwe ahubwo wowe wumva ko ibintu bimeze ugomba kuza wumva nta kibazo kaza tukifatanya n'abandi gusenga bazaza kusengera mu rugo iwanjye ejo bundi nijo uretse gato iwawe yego azaza kunsengera neza ngiye wambwiye tuzari gusenga wazeretse tukajya mu rusengero kubera iki iwawe no mu rusengero rigana byo nta kibazo nyine tuzajya mu rusengero ariko ejo bundi nose ntabwo uzaza kwifatanya n'abandi bazaza kunsengera mu rugo twifatanya dusenga ndi kubona nkanjye nimba ari ubwo nzaba nje ntabwo nahera mu rugo ngo muri abo banyamasengero si ubwo nabatungukamo reka tuzabanze tujyane ku rusengero kurusengera nabyo nta kibazo tuzabipanga ariko amasengesho ari vuba ejo n'umusibeje sibyo kandi umunsi w'amateraniro ku rusengero ejo bundi hazaza ku cyumweru rero wazaza tugafatanya tugasenga nta kibazo n'abandi ameza abiri ibyo ni 250 maze turakuba kabiri bibe 500 koko Ni wowe nahisemo kumurwa mu rwanjye. Rero nta
kimba kimwe cyagira ngo cyangwa kumwe ntacyo rwose tujye kumwe n'etaje itaje ese kabiri ngiye kumwe no pase no ndiko ubwo ni kimwe rero ubu ngubu nawe nituba kubaka itaje nzagukura imodoka yawe ugende wicaye sha nyita mama pase te nyigate ewe wewe Gau rero, unde naniwe? Unde naniwe? Unde nușira mazi muri dușe? Unde avut caraba? Unde a avut caraba? Ai avut caraba? Un pene ina mete guri. Na ora se vrei? Cand nușira mazi muri dușe, vom ieși de nu cu atât. Am obosit să anjani. Anjani Ako ugomba kwemera yuko nakijijwe ukabibona nawe we ntago bureba neza Okay ndabyumva we warakije kubereke indyo ushaka ko tujyana Nuko mbona ufite ibibazo ufite ibibazo bikuriho cyane kandi utari kureba neza ibintu ari ibintu by'imyuka mibi biri kukugendaho by'imyuka mibi biri kukugendaho Sha ibyo byo ugomba gusenga pe Okay. Uzaze tusengere nabandi. Ibibazo byatere ko byanakemo. Sayo nama ndi okay. Ngomba kuzaza gusenga nanjye nareba ko nabona amahoro. Okay, bakoze kubyemera nta kibazo. Turabategereje. Harya ndi kwa kanda. Numusibejo. Nta kibazo. Numusibejo nta kibazo. Nari ariko murandunguye pe. Oya. Nta kibazo. Nta kibazo. Rero reka ngende. Byari bine ubwo bikintu mpamagaye. Eh koko. Nari numwe. Okay. Anjye reka nze nanjye mpite ntaha ubwo turi kumwe. Uguzambwira. Sha merci pe kubunekereje. Nta kibazo. Wibuka ko ari nimugoroba. Numusibejo. Umugambi wanjye nshobora kuba ngiye kuwugeraho nta mukobwa ni mwiza nahita mbirangiza ntabwo ibi bintu nabyemye kandi bigomba guca
Pia uramwibuka cyane. Aha!